Byukusenge Claudine avuga ko kuwa gatanu tariki ya 15 Kamena aribwo yafashwe ku ngufu n'umukoresha we bwana Charles Mwanga Masumbuko ahagana isamiriza mu gitondo akuye abana ku ishuri agiye gutangira imirimo yo mu rugo nk'uko bisanzwe. Yarabyutse ubwo ngo gajya muri sala arampamagara arangije arambaza ati sibyo nakubwiye kutageze usubiza. Arambwira ati se sinakubwiye ko ashaka ko turyamana. Ndamubwira ati si bishoboka ko naryamana nawe kuko ufite umugore wawe. Nagumije mwishikuza nibwo kumwishikuza ku muryango wari ukinguye nibwo nahise ngwa hasi ankuramo imyenda ndangije kubera ko imbaraga zari zashize ubwo yahise afata amaboko yanjye ayashumikira mu izosi ubwo kubera ko imbaraga zari zashije ahita afata anyegeka aho ngaho ngo yakoze ibyo akoze abirangije ahita agenda ahita asigara mu cyumba. Akomeza avuga ko yabimenyesheje nyirabuja wari wagiye ku kazi ari nawe wamujyanye kuri ribu nyuma yo kumenya amakuru akavuga ko icyifuzo cyari uko yahembwa amafaranga ye ndetse akabona ubutabera. Nyine baraje mbatekereza uko byagenze nangije mabuja nibwo nyine yahise amamagarira kuri ribu. Tumajije kugera kuri ribu najyanye n'uwo mama watumesiraga ndangije nyine twaragiye batwandikira ibipapuro bahita batwohereza Kacyiru nagenda fata imiti ubwo aho Kacyiru naho amazemo iminsi ine nk'iyo miti igihe kiragera barasezerera njya mu rugo Nyaruguru. Hashize ubungubu ndahamya ko nanjye nk'icyumweru cya gatatu. Icyo nifuzaga ni uko ngiye ku bwanjye yabama amafaranga yanjye nawe bakareba ikintu bamukorera. Umufasha wa Masumbuko Mwanga Charles avuga ko yabimenyeshejwe akagwa mu kantu ndetse ngo yahamagaye umugabo we bikimara kuba yanga kumwitaba ngo ahise anamuha message ntiyamusubiza gusa ngo yaje kumubwira ko nyuma yagiye muri misiyo y'akazi I Kayonza uyu mugore avuga ko atari anazi. Yanditse avuga ngo umugabo wongeye kumurega hanyuma ndayisoma urumva neza ngira shock ibyo ari byo mfata telefoni ndahamagara. Mana nyine aransubije ariko n'ijwi numva ritari naryo ridatuje numva ari kurira arasobanura ngo yamufashe ku ngufu nawe urabyumva kubyakira ntago byanyoroshye kandi gato nabaye shoke byamfashe iminota kugira ngo mbe tranquille yamusubirane mbashe no gutegereza icyo nakora nayo mfata urumva nanjye urumva nanjye ndimo ndarira ndatari mutwe kwa nyinshi nsanga umwana uko nashyize inzu mu gitondo dejo dore mu nzu abana bavuye mu nzu nsanga niko bikimeze nta kintu kimwe yiza akora guhaguruka nkabona umwana ari kutitira kwabona umwana atitira amaguru namwandikiye mesaje forwardingira mesaje umwana yanyohereje ndanyo ndamwandikira nti ko wanga kunyitaba ni ibiki mu rugo habaye ibiki ambwira rero ibyabaye mu rugo byose sinari mpare kandi sinzi ibyo rero ubyirengere noneho nikutana n'umujinya mu ndamuhamagaye ntanyitaba byabaye ntari sinzi ibyo byo nkeneye clarification muri ibyo bintu byose ntanyitabye nyuma nibwo aje nyishwe nyuma nsara ati giye wabandi nibereye Kayonza byumbwira ibiki. Natangajwe no kumva atangiye kuzana sijivuga yuko ibyo ngibyo gye urumva gye sinari mpari ahubwo ibintu hari abantu babiri inyuma yaje message akanyandikira kuko yaragiye amara icyo gihe yamaze insemene atari mu rugo ntari nzi ko agiye no muri izo misiyo zagomba kujyamo ntabye nari nsigaranje na shock genyine ku mutima wanjye ibintu biranyamburuya bintesha umutwe n'akazi nkavamo ndafunga ibintu byose ntakaraho ngaho. Twagerageje kuvugana na Masumbuko Mwanga Charles ariko nyuma yo kumubwira ikitugenza no kumubaza Claudine yahise akupa telefone. Halo? Halo. Wi, mwiriwe neza? Mwiriwe neza. Nitwa Kevin Christian. Ndi umunyamakuru nkorera televiziyo ya BTN. Nari mbahamagaye hari umwana witwa Claudine uvuga yuko ngo mwagiranye ikibazo mwaba mumuzi. Imibare y'urwego rw'ubugenzacyaha ribu igaragaza ko ibirego byo gusambanya abana kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani kugeza muri bibiri na makumyabiri na rimwe byari ibihumbi cumi na bibiri na magana inani mirongo ine aho rwagaragaje ko imibare yiyongereye ku kigero cya 55% nyakubahwa Madamu Jeannette Kagame ubwo hizihizwaga umunsi mpuzamahanga w'umwana w'umukobwa mu butumwa bwe yavuze ko hakwiriye imbaraga za buri wese ngo uyu muco wo gusambanya abana ucike aho yavuze ko binateye isoni kumva hari n'ababyeyi bakorera iki cyaha abana bangana nabo babyaye. Nkuko tutahwemeye kugira tuti wite ku mwana wese nk'uwawe ba marayika murinzi ba ijisho ry'umuturanyi amagana abantu bakuru bangiza abana. Kumva ko umubyeyi umuvandimwe cyangwa umurezi yakoze icyaha cyo guhohotera umwana wibazaho dukwiye kugarira ngo turinde umwana bihagije. Iki cyaha nacyo gifite byinshi cyambaye bituma abantu bagihishira ababonye icyo cyaha gikorwa
bagishira kenshi kubera uwagikoze isano bafitanye cyangwa ubundi bubasha afite. Ndagira ngo twongere twibaze tuti iki kibazo gikomeje gutya tukaba tugana he. Byukusenge Claudine ubusanzwe uvuka mu karere ka Nyaruguru wari waje Kigali gushaka akazi ko mu rugo nyuma yo kugezwa ku Isange akanahabwa imiti imufasha kuba yamurinda gusama cyangwa se no kuba yarwara izindi ndwara zandura mu mibonano n'umuzabitsina yahise yoherezwa iwabo Nyaruguru gusa ku munsi w'ejo ku wa kabiri urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukaba rwaramuhamagaye kugira ngo rukube rwagufasha gukurikirana ikibazo cye kuri uyu munsi akaba yakiririwe kuri RIB ya Gisozi bundi bushya. Ingingo y'ijana 197 y'igitabo cy'amategeko y'u Rwanda ivuga ko umuntu wese ukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato umuntu ufite nibura imyaka 18 kuzamura y'amavuko ahanishwa igifungo kirenze imyaka 5 kugeza ku myaka 7 iyo gufata ku ngufu byateye uwabikorewe uburwayi budakira uwabikoze ahanishwa igifungo kuva ku myaka 10 kugeza ku myaka 15. Ibarushimwe biwe Kikeve Christian BTN TV i Kigali. Nyina Nsengimana Rusi ni umuturage utuye mu karere ka Muhanga mu murenge wa Cyeza mu mudugudu wa Binunga. Ngahagana saa mbiri za nimugoroba nibwo ngo uyu muturage yarakigera mu rugo rwe maze ngakinguye iwe mu rugo. Akimara gucana itara gaze ngihita imuturikana maze iramukomeretsa ku buryo bukomeye cyane gusa ngo yaje kuvuza akaruru. Abaturage ngo nibwo ngo baje kumutabara bakiza kumutabara basanga urugi rwabanye uyu muturage akomeza twikwa n'iyi gaze. Bamwe mu baturage ngo bakora ibyo bashoboye bamukura mu nzu yamaze kwangirika cyane. Bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu wa Binunga bavuga yuko ngo uyu muturage ashwa ko yaracanye igaze maze ngakibagirwa kuyizimya ibyaba byabaye intandaro yo kugira ngo imuturikane ikaza kumwangiza. Nagiye kubona mbona ikintu kiraturitse muri uratse mu babashije kuba bagera mbere nari ndimo dusanga ni umuntu w'umumama gaze iturikiyeho ariko we yari akiri mu nzu ariko ni ukuvuga ngo gaze ari mu cyumba we ari muri salo. Niyo makuru twabashije kuba twamenya ubwo ngubwo igisenge cyavuyeho ibintu bigaragara nkurikije uko nabibonye nabonye ari nk'imbeba. Noneho aho bipfumukiye umwenge bimaze gupfumuka noneho gaze ikwira mu nzu hose kuko hari hafunze nta muntu n'umwe uhari. Noneho mu gitondo baritegura barangiza bakagenda n'umugabo akagenda ariko umugabo ni rimwe na rimwe niwe ukunda kuhaza ariko umudamu we yagendaga mu gitondo akagaruka nimugoroba. Icyo kino kibazo cyabaye nangaha rero cya gaze yatwitse umuntu twarakimenye ariko nyine twakimenye bwakeye byarangiye. Ubwo rero sinzi niba bari bagiye kuyizimya sinayo yisanze yamuturikanye. Nubwo hari n'abandi bavuga yuko babonye ngo umupira wa gaze wari waratangiye kugenda uribwa n'imbeba. Mu mashusho umunyamakuru wa BTN TV afite nubwo tutashatse kuyerekana agaragaza uyu muturage uburyo gaze yamukomerekeje cyane kugeza amagingo abaturage basaba ko ngo hagire igikorwa uyu muturage akaba yavuzwa kuko ngo iyi gaze yamukomerekeje cyane dore ko ngo ku munsi igipfuko kimwe bamuca 12,000 kandi bakavuga yuko ngo aya mafaranga atabasha kuyabona bagasaba ko ngo leta yakora ibishoboka byose maze uyu muturage akaba yahabwa ubuvuzi bw'ibanze bitewe n'impanuka ya gaze yamubayeho. Nyine nkurikije akurikiza no kugeza aka kanya ababonye ibyo yakoze birasa n'ibitimo pe gaze irasa n'itimo kuko ukurikije nanjye ndebye nkabona ibyo yakoze ntabwo higeze ha kumuriro ariko nkurikije nkabona ibyo yakoze n'uburyo byaturitse n'uburyo byari bimeze nabonye njye ari ibintu nanjye nahise ntinya cyane. Amahugurwa akwiye gukorwa ajyanye n'aho iturukanye iri zina bakabanza bagakora ubushakashatsi bwayo neza ku buryo uzajya ayikoresha nta kibazo izajya imugiraho cyangwa se bakagira assurance yayo. Nubwo uyu murwayi yarwariye mu bitaro bya Kabgayi ngo kubona ubushobozi bwo kwivuza biracyagoranye cyane nanone basaba ko inganda zikora gaze zajya zitanga n'ubwishingizi kuko ngo gaze zikunze guteza impanuka za hato na hato bamwe mu baturage bakahasiga ubuzima abandi nabo ngo bakahakomerekera ku buryo bukomeye cyane ndetse banasaba ko ngo habaho amahugurwa ku muntu ugiye kugura gaze akigishwa ngo uburyo yazajya ayikoresha. Hari n'abandi baturage bavuze yuko bamaze kuzinukwa yewe ngo ntibazongera gucana gaze bitewe n'ibyo babonye ku muturanyi wabo yamaze kumwangiza ikamukomeretsa ku buryo bukomeye cyane.
cyane bakavuga ko ngo bagiye kongera kuyoboka makara n'inkwi dore ko ngo na gaze muri iki gihe yamaze no guhenda ibi byatumye umunyamakuru BTN TV avugisha umuyobozi w'akarere ka Muhanga wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu Bizimana Eric maze tumubaza nimba ari cyo barinda gufasha uyu muturage wahuye n'impanuka yo guturikanwa na gaze maze ikaza kumwangiza tumubaza nimba ari ubuvuzi tumubaza nimba ari cyo barinda kumufasha ngahabwa ubuvuzi bw'ibanze amakuru turayazi byabayeho koko no muturage wacu mu mudugudu wa Binunga umuturage mu makuru yatanduka ruko yasize adafunze gaze agasanga gaze yakwiriyemo arangije agicana amatara kuri internet yego gaze ituriketse iturikana n'igisenge cy'inzu ye konze gutera accident ariko cyane cyane iyo bisaba gukora controle umunsi kundi ndetse n'abantu bakazijira ubuyobozi cyambere cyo nubundi bari badusabye ko twabemerera nubundi bagasana cyane n'ubuvuzi byo ubwo turakurikirana urebe mu bushobozi bw'umurenge dushobora kugira tumufasha nubundi babona bihenze ubushobozi bw'umurenge tukaba twamusabira ku karere tugakora raporo aba ku karere bakaba badufasha kumufasha ubwa mbere humvikanye impanuka nk'iyi yiturika rya gaze bamwe bakasiga ubuzima abandi kabakomeretsa ku buryo bukomeye cyane kugeza amagingo nubwo hari abaturage bishimira yuko ngo gaze ari igikoresho cyiza kibafasha mu guteka vuba hari n'abaturage batinye kuyigura kugeza amagingo ariko umuyobozi w'akarere ka Muhanga wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu yasabye aba baturage kuyitondera kuko ngikoreshejwe nabi iteze impanuka nk'izi bamwe bakaba bahaburira n'ubuzima iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samson aha ndindi mu murenge wa Cyeza mu mudugudu wa Binunga mu karere ka Muhanga mu ntara y'amajyepfo.